ninjye mu ngo muri kino cyaro ufite umukobwa mwiza. Nuko shiri ugireka kumbeshya. Ntabwo nakubeshya kiri na shiri. Ntabwo nakubeshya rwose. Mbona umbeshya. Oya. Ntabwo nkubeshya. Niyo mpamvu nanjye nzakurwanirira mpaka. Buri njye ndi naragize umuntu gukoraho. Wabona ibintu mukora. Ako nanjye gutyo ndeba ndakubita. Urangiye mu rugo amajura baje kwibaza nkwavu zanjye suze zanywa nagoze kwa bicirane. Hari umujura waje kuziba. Zuru namukoreye bari batanu. Nanagenda bakubita sigara babiri. Nabo bambonye batabiruka. Babonye ukuntu ngubise batatu. Uko shiri mbona abasore bose babeshya. Njye ntabwo njya mbeshya. Sinzi impamvu buri kumbwira ayo magambo. Subona nakubeshya koko. Ukere ugeze nk'ibyago gahura n'umujura cyangwa gahura n'umuntu ushaka kugira nabi ngewe. Cyenda kubita mwana seriye. Urabizi ko mukunda ariko. Njye ntabwo urabizi ko mukunda. Nukuri urankunda nukuri kw'Imana. Nanjye birandenga neza. Nta kibazo uzabinyereka. Nzabikwereka shiri. Nzabikwereka kiri. Iri uragenda gukunda nkavuga uko mbigenza. Kuri kw'Imana n'umutima wanjye uragukunda. Mbarumva nayo kubyizera. Neza uri mu mwoyo neza kora ku mwoyo wanjye wumva. Sheri ndumva nteye ubwoba. Njye ndi mu mwoyo. Mwoyo wangu mu giswahili ukuntu umutima wita mwoyo. Niko mu giswahili bita umutima. None wanshize mu mwoyo wawe. Mu mwoyo wanjye urimo neza winjiyemo ngo ubu ntago wavamo. Ndani ya mwoyo wangu. Mu mwoyo. Mwoyo. Uyu ni wo mwoyo uri kumbwira? Umutima. Urimo uratera uvuga ngo nsabira. Kushiri wajurika kumbeshya. Aya ntabwo nkubeshya sho. Ntabwo nakubeshye burangiye. Ariko ngiye ndindwanye, ngiye ndinare. Ndakubita ndahondagura nubwo banjyangira. Burangiye ntabwo banjyangira uzabaze n'imbeba. Uzabaze n'ipanya rwose. Kumba mbona. Ubona mfite ubwoba? Mbona mbere. Ngwana n'ubuzima every day. I'm fighter. Nacho ndakora ngwejo hanye hawe. Mubaye ikimana. Ndogowe bari banyishe habuze gato. Nari mpfuye neza. Bari banyishe kabisa. Sanakubye ko kwibata ari ibintu byawe mana. Yureka nkigirayo mana. Rwari uko avuze mba nuzanye mana. Ako se ndogwagereka kwiraza Nyanza mwana. Ubwo tuvuga yuko utazi ibintu njya nkora. Ubu ntabwo wibuka yuko yankuko ejo twibye kwa Kivengera rye wayizanye. Mana. Gusa rwari uko avuruzane mana. Ariko se ndaruzana bari bamvunye akaguru nsubireyo uwigireyo mwana. Nanga kugira ubwoba mana. Ubu numfite ubwoba yuko bashobora kuba bandi inyuma. Oya mwana ndogo ntago nasubira n'izina ry'Imana bari banyishe. Umukobwa nkunda mana. Ura mukobwa mbagira ngo mwiteho mana. Mwereka nkubwize kuri ndogo nge nushaka none se bamvuna akaguru hejuru y'inkondo zanyu mwana akareka ahubwo nge nagiye. Kira kijoro kidashobotse mana. Umva se urwara ko avuruzana. Terikite. Urambabaje mana. Urabona ukuntu wambwiraga ngo nubo niyo wabona intare ntago wakiruka ngo utsige none urabona ukuntu wansize kubera ubwoba. Sinagusiga mana. Akoshe. Ndagukunda mana. Nago nagusiga mana. Ako. No sikori wambwiye yuko wari wikanze umujana none wo wikanze iki? Nagiye ndebe kunkunda mana. None ndabibonye urankunda mana. Koshe wajureka. Nako ndongera. Yo kitenze. Wanjye rero. Ndo hamagara Kigali koko ndaguma muri buno buzima bwo mu cyaro. Haro Nato mwana nukuri narambiwe pe. Nukuri reka nkubwize ukuri. Mbabarira nahahaze nukuri kw'Imana ahubwo bibaye nabyize ejo nazamuka.
njyewe nta kazi nakora niyo kabara kujya gutunda ibishingwe nta kibazo njye nushaka umwe rwose ibyumweru 2 cyangwa se umbwire nzamuke ejo mu gitondo ariko umfashe muri ibyo byumweru 2 byaba bikunze ukambonera akazi kameze neza ngaho ndatuje tawa nta kibazo kari kandi ukuri ko Imana urakoze pe ndi tayari igihe cyose uzambwirira nzahita nzamuka tawa murakoze Imana iguhe umugisha ngiye kuva mu cyaro ndajya gupfira i Kigali singiye gupfira inaha singiye kuzapfira nirira agatoki ndimo ndagasezera mahinga yarabaye ihene yego we umeze bite se cyane salade ndogo ni sawa ni sawa man ibyo ntibikiri kurya se man cyane kurira udutoki ngo wese yakareka man kubera iki se aya aho ndagwaje akakwemera mwana ko nundi uri umujura icyo asubiza inyuma aya man vipi man ndogo sinkubwiye no kuri nakubeshye ntago meze neza pe bigiye kugenda neza man ubu ngubu nabonye ahantu turi bw'ibihene man ndogo ibyo bintu sinakongera kubyumva mu matwi yanjye ubu ngubu gahunda mfite hari umuntu nyemere ko agiye kumakaza i Kigali i Kigali man i Kigali rwose nanjye nkaba boss nk'abandi ko nta nkoko zihari wakwiba iki man oya ndogo nabwiye ko ibintu byo kwibona biretse ikindi kandi ndogo uri inshuti yanjye nkangubwiza ukuri uraguma kwiwe ejo niba gufata bakakujyana ugasiga kirina wawe koko wakihanganye koko uragira ngo turamukobwa n'ukuntu wambwe kuno mukundana ndogo ndabona ndashaka guhinduka kandi wanze kumva ntiyakinze no kubona nshaka umpakingire umuceri hano tumbwirira muri bahungu banyu agira unzanira ku modoka ese binzanira none wazazanye na facture mwibuke nahise mwishyura kuri bisi Sometime hari ibimbaho mwibaza impamvu yabyo gusa time tell ntegereza igisubizo cy'igihe zina y'ibihe nandata nkora mu mwijima zira y'ibihe nkomeza ndatendebukirwa nshaka kwibona heza nshaka kwibona mu buzima bwiza niyo mpamvu ndwana kandi sincika intege windenkanyirizaho navuye windenkanyirizaho navugiye Yesu shasha di mwana yanjye views zirarabuze kandi ziraboneka mva n'abahungu bahita basara nubwire ko yambaye ari mukunda Yugo mukanya turanasohoka ku shiro wanje fashara ni baduri fatira ka video mbabarira abakobwa kuri bundi niza shiro wanje Esiko turi beza biga sha TikTok ako umuntu wazanye TikTok karakarama kanya haraguru mbona shiro wanje cya gikobwa cyagize uti shiro wanje cyakira cyo gishinze kimwe gishaje gundi rwo rukarare ko giti cyawe Agasti yebonye umugabo mu diaspora saramba nasuriya nago baramba shiro wanje ntagushaka kuramba nago barambana ahubwo reka mfataga TikTok nitwikira ibindi byose ni yare renga shiro wanje we tuzamurengaho umva gusifa gikora sport ubundi kirane gicecuru renga kizashya tujya kumwana rwara ndero umva kizashya azapako muri ibundi kajya kumureba shiro wanje nanjye wansekera nkabona ibyiza nk'abantu wisharirira nzira y'ibihe nyorohereza hari n'abandi wahiriye nanjye wamira wenda nakosora n'amakosa nakoze muhahise ukangirira neza kuko nasobanukiwe ko
hari wowe ugena byose nzira y'ibihe nzira y'ibihe nzira y'ibihe nzira y'ibihe nanjye nsekera mbona agatwenge kawe ubuzima bunyorohere Fanny waje bakwifuza gufasha gutwara hariya mu nzu ako ubundi sinakubwiye ngo uzashaka umukozi nzira y'ibihe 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 nubwo ugoranye nzira y'ibihe nubwo ugoye sinzacika intege sinzarambirwa kugeza ku ndunduro ndashaka kugera ku nzozi zanjye mfatiyeho ntareba inyuma n'untego udutego zadusimbuka kuko nzi ko nzagera ku ntego yanjye nzira y'ibihe nzira y'ibihe nishurira nzira y'ibihe nzira y'ibihe nishukira nzira y'ibihe nzira y'ibihe nishurira nzira y'ibihe nzira y'ibihe nishukira Mabuja wiwe mabuja nanze gusaba icumbi